twatuye amarira gusa twagombaga gukora iki se ko ko hayo hari abana bararira abagore bararira nta kintu twigeze twari kongeraho iki se ko na nyirabyo yari ahari bamuhinda muri yigireyo twari kugombaga gukora iki amarira twaririye ahangaha yonyine arahagije ibintu birimo gukorwa ahubwo bashaka kugira ngo n'umuntu agwemo Aha ni mu kagari ka Kagasa murenge wa Gahanga ho mu karere ka Kicukiro aho umuturage witwa Ntawizera Kundi Samueli avuga ko nyuma yuko agizwe ingaruka n'ibiza byamusenye inzu yari yaraguriye umubyeyi we nyuma akabimenyesha ubuyobozi bw'akagari bukamukorera inyandiko ifite umutwe uvuga ko raporo y'ibiza yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kagasa Harerimana Arsene maze uyu Ntawizera Kundi Samueli avuga ko yagiye ku murenge wa Gahanga inshuro ebyiri ashaka cyangwa cyo gusana ariko akabura umwakira ariko kuza kubaka ngo abashe gukomeza gucumbikiramo umubyeyi n'abana batari bafite aho bakinga umusaya nk'uko abivuga nitwa Ntawizera Kundi Samueli nkaba ndi umuturage wa hano muri Kabidandi mu kagari ka Kagasa nkaba naraguze inzu nyigura n'umuturage muha amafaranga nyamuhaye kubera ko ari amafaranga nayo nagerageje kubona ni yaranje umushobozi bwanjye nkomeraho nayo umukecuru yari yanyohereje ambwira ati byibuza mugurira inzu aze nanjye nyagere noneho ndabikora mbikoze inziza iza kugira ikibazo muri iki gihe twari turimo imvura irayisenye iyisenye nanjye icyo nakoze ntabwo nabyihereranye nabibwiye ubuyobozi bw'ibanze umudugudu abayobozi bose barabibona barafotora bafotoye bankwana raporo bambwira nti noneho raporo twayitanze ariko ntibihagije reka tukwandikira urupapuro ruzabigemeza ko byakubayeho nakoze iki bararwanditse ku mitungo y'umudugudu bose barabisinya barambwira ati njya ku kagari igende bagushyireho kashi nabo babimenye kuko twabibabwiye naragiye gitifu arayibona aravuga ati binarimbizi babimbwiye ahita ashyiraho kashi aranabisinyira aravuga ati ese mufite ubushobozi bwo kuba mwayiyubakira turavuga nti uko biri ibihe turimo turabizi ko turagerageza kugira ngo abantu tukize ubuzima bw'abantu tureba ahantu baba kubera yuko batabona amafaranga yo gukodesha yavuze ati jya kureba uwo murenge umurenge ndamubura mubuze kubera cyari igihe cyo kuguma mu rugo namurebye ishuri ebyiri zose mubura mpita mpamagara ubuyobozi bw'ibanze gitifu b'umurenge ko mubuze kandi hari abantu bari kuba hanze imvura iri kubanyagira nkora iki ati genda iyo nzu yawe uyisane ubwo ufite iyo raporo irahagije cyane ko tuzagira gute tuzabasobanurira ntabwo baza kukubangamira ufite iyo raporo kandi inzu yari harizwe naraje ndiyaranja ngura amatafari kuko yari ibiti uruhande rumwe ngura amatafari kuko ariyo yarampindukiye ibiti byari bihenze inzu ndayizamura ndiyaranja mu bushobozi bukeya nyizamuye nta nkomyi nta kibazo gihari nzi neza ngo ibintu ni amahoro iyo amaze kuzura nza gutungurwa mbonye abambwiye tujya kuyubaka akagari kabibonye kabizi mbona nibo baje kuyisenya bayikubita hasi ndabasaba imbabazi ati ese iyo nzu ko umaze kuyisenya narabahaye amakuru ni mwari mubizi bigenze gute ati genda wowe sha nta mbabazi tugira ariko tugira impuhwe umuturanyi Rugira Jean Baptiste akaba n'uwagurishije inzu Ntawizera Kundi Samueli yemeza ko iyi nzu yabanje gusenywa n'ibiza iyi nzu uyu muturanyi wanjye niwe wabashije kuyigura amaze kuyigura ndagenda ngo urahari ntuye hano hirya no mu ndakere mu mudugudu sinigeze nkuvamo ubwo ejo bundi muri yamvura yagwa muri yejo bundi irazira yikubita amaze kuyikubita numvise ko yabashije kugera ku bayobozi arasana jije kuko mba naraguyemo nabo bana bwari bwije barimo gukuraho amatafari yari ibiti ni ibiti yaguye nari ngiye kuryama naye ninjiyemo nuko barambwira bati hunga numva birakatse mu gihe ibibati bigeze hasi mba ndatarutse ngo hariyo n'abana tuvamo mu kwisenya kwa gusa nyuma yo kuyisana imaze kuzura abaronge barayisenya icyo gikorwa mwacyakiriye mu twatuye amarira gusa twagombaga gukora iki se ko hayo hari abana bararira abagore bararira nta kintu twigeze twari kongeraho iki se ko na nyirabyo yari ahari bamuhinda muri yigireyo twari kugombaga gukora iki amarira twaririye ahangaha yonyine arahagije ibintu birimo gukorwa ahubwo bashaka kugira ngo n'umuntu agwemo mwifuza iki twifuzaga yuko uyu mugabo agomba kubikira uyu mugabo inzu ye igasubira nk'uko yari imeze Ntawizera Kundi Samueli akomeza avuga ko yasanijwe inzu ye akabona aho umuryango we werekeza
nifuzaga yuko bandenganura inzu yanjye kongera kubakwa bamara kuyubaka nkabona umukecuru wanjye hari buje n'umuryango wanjye nabo kabona aho werekeza kuko byaradutunguye kuko nabo barashaka kugira ngo abone aho baba kwifuzaga yuko uyu mugabo agomba kubyekira uyu mugabo inzu ye igasubira nk'uko yari imeze ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akagari bavuga ko badatanga icyemezo cyo gusana ahubwo batanga amakuru agenderwaho hatanga icyo cyemezo uriya mugabo yahuye n'ibiye hanyuma asaba icyangombwa mu mudugudu asaba raporo mu mudugudu umudugudu urayikora iza ku kagari turayikora ubundi iyo umuntu yasenyewe n'ibiza umurenge ni utanga uburenganzira bwo gusana hanyuma rero twaramutsinyiye turamubwira umugore we niwe nabibwiye ndamubwira ntijya ku murenge uzagende baguhe icyangombwa cyo gusana nkuko ari na kwitegeko rinabivuga noneho umugore ngo yagiye ku murenge inshuro ebyiri twari mu bihe bya covid kwirirwaga dutanga ibiryo agiye ku murenge inshuro ebyiri abura umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge kugira ngo bamwe bamuhe icyangombwa banamwemerere cyo kujya gusana hanyuma rero amubuze we ubwe yaragiye arabyikorera abikora atatumenyesheje atanatubwiye kandi itegeko rivuga ko yagombaga gusana ruko yahawe icyangombwa n'uburenganzira utangwa n'inzego zibifitiye ububasha umudugudu n'akagari batanga amakuru ni raporo wi nari ndo mbabwira nti umudugudu n'akagari ni amakuru dutanga noneho urwego rubifitiye ububasha ni umurenge kuko ni naho haba umukozi ushinzwe ubutaka n'imiturire oya ntabwo twigeze twongera kumubona ahubwo natunguwe no kuba abantu baratanze amakuru bakayahereza unyobora akagenda akahagera ntara ko yize atangira kuba yazanye abakozi benshi abashyiriraho rimwe arangije yubatse yubaka ibirenze byari bihari halo wi nari ndo mbabwira nti dufite iteka ari naryo dushingiraho iyo umuntu yubatse mu kajagari ni iteka rya minisitiri w'intebe iyo umuntu yubatse mu kajagari ibyo yubatse bikurwaho naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahanga Bwana Mugambira Etienne avuga ko uyu Ntawizera Kundi Samuel yifashishije gahunda ya guma mu rugo akubaka inzu zo gukodesha uwo muturage ni umuturage waguze ubutaka hanyuma atangira kubukoresha uko yabyifuzaga yubakamo amazu mu gihe yaguraga ashobora kuba yaraguze harimo iyo nzu ivugwa yuko yaba yaratemwe n'ibiza yari inzu yubakishije ibiti kandi ishaje hanyuma akaba yari afite inzu abamo ikomeye muri iyo nzu rero yari irimo yubakishije ibiti ishaje cyane we yifuzaga ko yayubaka akayihindura inzu y'ubukode hanyuma mu gihe imvura yagwaga makuru twagize cyangwa twabonye we yoherejemo amazi kugira ngo inzu isenyuke hanyuma abone uburyo yakubaka inzu ikomeye ibyo birangiye umuyobozi w'isibo mutwara sibo yaje gukora raporo y'uko umuturage yahuye n'ibizize yavuye hanyuma kuri iyo raporo yakozwe na mutwara sibo niyo bashyikirije Gitifu w'akagari bababwira ko ayibonye anabyandikaho yuko abyemeje kuko iyo nzu yahuye n'ibiza hanyuma mu gihe wamaze kubona icyo gipapuro cya mutwara sibo yihutira kubaka wavuga yuko ngo yaje kudushaka akatubura kugira ngo murabizi ko twari muri gahunda yo guma mu rugo cyane ko twebwe ubuyobozi twagumye no kureba umutekano w'abaturage bacu ariko ntabwo byari byemewe yuko hagira ibikorwa by'ubwubatsi bibaho cyane ko n'iyo nzu ntabwo ariyo yari atuyemo ahubwo we yifashishije icyo kintu kibiza nuko abantu bari muri gahunda ya guma mu rugo yihutira kubaka azi ko hari bitazamenyekana abaturage bamaze kutubwira ko hari umuturage urimo wubaka kandi byari bibuzanyijwe te na none harimo yubaka inyubako itakagombye kuba yubakwa twamusabye kuyikuraho kuko yari inyubako y'akajagari atabikoze twamufashije kubikora ni inzu yari yubakishije ibiti ishaje cyane kugira ngo inzu zubakishije ibiti zinashaje ntabwo bemererwa gusanwa ikindi mu
munzu zatwawe nibiza byo bigaragara ko ari inzu n'ubundi yari ishaje amambu yuko isubiraho hanyuma mu bigendanye no gusana n'ubundi iyo twemereye umuturage ko asana asanisha ibikoresho byari bigize iyo nzu rero ntabwo twemerera umuntu ko yasanisha igiti nicyo kibazo niko cyagenze n'umuturage witwa Samuel hashingiwe kuba yarubatse inzu adafite ibyangombwa nta byangombwa yari afite nubwo yitwaza yuko ari ibiza ntabwo ari ibiza kuko yabigizemo uruhare kugira ngo umugu w'amazi ujye muri iyo nzu kandi iyo nzu yari ishaje cyane yubakishije ibiti n'ubundi ntiyari kubona uburenganzira bwo kuyisana kuko ntabwo yagombaga ntabwo yaremewe gusanwa bitewe n'uko yari imeze ikindi akaba yarakoze n'ibyo bikorwa by'ubwubatsi mu gihe abantu barimo ari muri gahunda yo kuguma mu rugo kubaka bitemewe kandi iyo nzu akaba yarirukankiye kuyisana atari nayo yabagamo ahubwo we yarashaka uburyo ki yakubaka nk'inzu yo gukodesha cyangwa gukora ubutumwa twagenera abaturage bacu turabasaba ko umuntu wese ushaka gukora ibikorwa by'ubwubatsi yasaba ibyangombwa ibyangombwa biratangwa kandi ntabwo bihenze ku muturage wasabye izo zangombwa asaba ibyangombwa abihabwe hanyuma yubaka icyo yifuza kubaka aho kugira ngo akore amakosa rimwe na rimwe abe yanahomba uyu muyobozi akomeza avuga ko mu gihe inzu yagizweho ingaruka n'ibiza yari ishaje cyangwa yubakishijwe ibiti ko idahabwa icyangombwa cyo gusanwa ahubwo ko ibarwa nk'akajagari Janvier Kamanzi Semigabo PTN TV mu murenge wa Gahanga ho mu karere ka Kicukiro